Lord. Ewe. Jesus is Lord. Chai. Jesus is Lord. Ewe. Chai. Ewe. Chai. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Ewe. Uje mu nama bisa ese gitifu ko mbona atarahagera ra. Ewe. Oh my God! Wow! Oh my God! Komera cyane, komera. None se inama abandi ko batari kutabona, hari abandi nyine basize hari inyuma kabisa. Reka mwani inama njyewe ubu nayisubika. Mumu bana. Ntabwo wasubika iyi nama. Reka urebe ko n'abandi bakaza, niko biba bimeze. Mumu bana. Reka tuvugishe ukuri, sibyo? Iyi nama tugiye gukora Yesu. Yarapfuye uyu munsi, nizere ko nta muntu wese. Inama nize gupfa, ntabwo yapfa gitifu we. Njye nkeneye gukora Yesu! cyane uyu munsi, tugakora inama, kuko Yesu! muri iki gihe nsigaye numva abantu bari kwahukana cyane. None ntukajye uca, none se abagore banyu bansengereje? Yesu! Bari kubyukira hano ati gitifu, gitifu, umugabo yandajije hanze hari. Yesu. Komera, komera. Mwiriwe, mwiriwe. Ariko kuba ugenda gakeya, ntabwo ubona ko inama igiye gutangira? Ya. Yanyereje. Mumbabarire, mumbabarire. Wowe muhagaze. Mwiriwe muyobozi. Komera cyane. Eh, ndakumva. Komera, komera. Komera kanyundo, sawa. Uraho. Wicare tugire vuba dutangire inama uko bimeze, muri mugenzi wanyu abatanga. Are you playing? Natwe twagiye turatinda. None se wowe ikibazo cyawe kimeze gute? Sha, umugore wanjye ndi kubona ibyiwe twarangizanya pe, burundu burundu. Kandi ikibazo cyanyu abagabo, nimwe munanira abagore, murarangizanya. Umugore nta bana mufite? Jesus. Dufitanye umwana umwe. Uwo Yesu. mwana se ntabwo akeneye uburere bwa se na nyina? Niba umugore yabyanze, ngomba kumwirerera nkamwishinja ku giti cyanjye, ko ninjye umutangira mituweli. Ubu Yesu! ubu wishyuriye mituweli? Cyane rwose, narayishyuye. Yesu. Umugore wanjye yitwa muki? Yitwa Mukakarisa. Wowe reka tukugereho. Wowe icyifuzo ufite n'umugore wawe ni iki? Yesu! Njyewe ngo arashaka kwahukana. Ashaka kwahukana atari uko wanze ubwo kwishyura mituweli, wanga Yesu! kugaburira abana. Mituweli narayishyuye, mfite abana babiri. Abana babiri. Yesu! Ubwo umugore wawe ntiyahukana, abana bawe bakakurwanana bwake, ubwo ngubwo itonde, abana bawe bakakurwanana bwake, ubwo Yesu! ngubwo uzavuga iki? Nanjye ntabwo bazandwarana bwaki, bamaze gukuramo gake. Ahubwo Yesu! ikintu njye nshaka kumva ni uko ntazongera kubona abagore banyu baza kuntera hano iwanjye. Uko utaha ufata umugore wawe n'abana bawe. You be mumu. Umugore wawe umufata neza, kuko umugore nawe yahawe. Think say they wise. Nibyo nakubwiraga, umugore nawe yahawe ijambo, sibyo? Umugore.